Nongeye kubasuhuza abanyarwanda abanyarwandakazi mbifuriza ikaze kuri shene yanyu kabeho kanyarwanda one people one revolution. Murakabaho murakaza neza, mbohereje nk'uko bisanzwe nyine ubushyuhe nyine aya matara asimboliza, imbohereje n'urukundo rwinshi cyane, ya taburo yanjye y'urukundo najyaga mbereka sigaye mburaho nyipurasa, ariko dore ngiye. Murakabaho ya uyu munsi nk'uko nababwiye ubushize, nubwo bwose nyine ngitekereza kuri wa mushinga navuze ko nzabaporopoza nyine, ariko nagarutse mu biganiro. Reka rero mbaganirize kuri subject abantu bamaze igihe bambaza, n'igihe nari naracecetse nyine bambwira ati kuki utavuga ku kibazo cya Rusesabagina, kesi ya Rusesabagina kwa murabyumva. Ubu rero ndagira ngo nyivugeho, yavuzweho ibintu byinshi cyane, ariko kubera ko ari sujet très important effectivement, njye ntabwo nigeze ngira icyo nyivugaho, ndagira nanjye ngira icyo nyivugaho, mbese nunganira wenda n'abandi benshi bagize ibyo bivuga, kandi bimwe narabikurikiye. Impamvu ngira ngo nyivugeho ni uko iyi kesi ya Rusesabagina ifite ibintu byinshi irevera, ibintu yatweretse ibintu byinshi cyane byerekeranye n'ukuntu u Rwanda ruhagaze n'ukuntu abanyarwanda duhagaze, ukuntu u Rwanda n'abanyarwanda duhagaze. D'abord mbese iriya dosiye ya Rusesabagina irimo dimension nibura nk'uko nazidantifiye nka dimension nkenye kwa, irimo dimension nakwita de politique intérieure y'abanyarwanda, y'u Rwanda, ku buryo politique imeze mbese au niveau y'abanyarwanda n'u Rwanda kwa ukuntu imeze. Donc uko Rusesabagina ibye mbese uburyo Rusesabagina ahagaze muri politike nyarwanda n'ukuntu ubwayi mbese bimeze, byerekanye uburyo une dimension régionale ya géopolitique régionale, ni ukuvuga géopolitique yo mu karere, kuko ku byerekeye politique intérieure, donc byerekanye l'oppositionnement ya Rusesabagina muri politique intérieure na Kagame, n'ukuntu n'abanyarwanda bipositiona par rapport y'abo bantu ko ari babiri, Kagame na Rusesabagina muri politique intérieure. Icyo nashaka kuvuga la géopolitique régionale, nabyo iyi dosiye ya Rusesabagina yerekanye ukuntu u Rwanda ruhagaze muri géopolitique internationale, ukuntu rubanye n'ibihugu baturanye n'iki, kuko twabonye ko muri dosiye ya Rusesabagina nk'uko byaje mu rukiko, abari kumwe nawe baburana nawe cyane cyane Sankara bavuga nyine implication y'u Burundi, bavuga implication ya Uganda, bavuga implication même ya Zambie, même na Tanzania tu. twabonye ko n'uwamufashe nyine
yavuga ko ari umurundi nyine umubishopu tout ça. Voilà, dans la géopolitique, il y a dossier a révélé une dimension de géopolitique régionale kandi biracyakomeza. Et dossier ya Rusesabagina nanone yaje kurevela une dimension de politique, de géopolitique internationale. Kuko ngo twabibonye nyine nkabizi twumvamo la Belgique, Ububiligi, twumvamo les États-Unis d'Amérique, kuko Rusesabagina nyine uzi ko afite nationalité hano mu Bubiligi, afite na green card muri États-Unis, aracyabifite kwa. Tukumvamo Dubai, tukumvamo donc enfin Zambie, buriya Zambie nayo ni kure, donc c'est pas, ça ne relève pas de la région. Donc nayo donc dimension de politique intérieure, dimension de géopolitique régionale, dimension de géopolitique internationale. Hari ikindi kintu byareveye nyine twavumbuye, ibyo nakwita barbuzerie internationale. Je m'explique. Iryo jambo barbuzerie ntiribaho, ariko barbuze ryo ribaho. Barbuzerie nibyo bihimbye kwa. Barbuze ivuga barbuze ni bya bimaneko byo mu rwego rwo hejuru biba bijagata hirya no hino ku isi bineka dans les grandes, cyane dans les grandes métropoles, imijyi ikomeye y'isi, bajagatamo baneka bagira bate bakora barbuze harimo dimension yo ni maneko, ariko wowe ukora n'ibintu bibi byo kwica gukidinapa kuyute yabitumwe na leta cyangwa na za leta zabo. Urabyumva nka buriya par exemple urugero gure Rusesabagina yafatwaga Dubai, njya mwabyumviseho byinshi. Iriya operation yo kumufata hariya buriya buhoro tuzagenda tumenya, muzasanga harajemo ababarubuze, abantu b'amaneko benshi cyane batandukanye kandi batari abanyarwanda bose. Harimo abanyarwanda, wenda harimo n'abarundi, harimo na Mossad Israel, bari abo muri Israeli, kuko lo Mossad wenda nabivugaho gato hariya muri Emirats Arabes Unis, hariya Dubai na Gulf, biriya bihugu byo muri Gulf biriya bikize cyane, donc les Émirats, le Qatar, le Bahreïn, iriya Sultana ya Oman, etc. Hariya Israel irahivuruguta cyane, le Mossad irahivuruguta cyane, umva bizwi. Kandi Mossad nyine tuzi relation bafitanye n'u Rwanda na Kagame na za services ze nyine nawe za renseignement international et tout ça. Tuzi ko muri dossier Rusesabagina hajemo les services secrets z'Ababiligi, cyo ni ibintu bizwi, zagizemo uruhare la sûreté belge, les services de renseignement extérieur belge, hajemo les services de renseignement z'Abanyamerika, le FBI au niveau interne, ariko na CIA, tout ça byaravuzwe ntago byahishwe cyane. Voilà, donc barbuzerie internationale. Donc il y a dossier rero irevela ibintu byinshi cyane, niyo mpamvu inepuisable dushobora kwivugaho cyane, nubwo yavuzwe ibintu byinshi twayivugaho. Ubwo rero voilà, comme n'abantu bagiye babisaba reka mbivugeho kwa. Uyu munsi wenda bizaba nk'ibiganiro bibiri ko byatinda, ariko uyu munsi ndagira ngo mvuge juste kuri la dimension de politique intérieure
nacyo byerekanye kuri positionnement Rusesabagina na Kagame muri politike y'abanyarwanda y'u Rwanda n'abanyarwanda interieur kwa buriya hari ikintu cya mbere noneho nyuma ikiganiro cya kabiri twazakora twazipansha ku byerekeye kure yafashwe ukuntu aburanishwa bise voilà quoi ukuntu yafashwe n'ukuntu aburanishwa ça révèle ukuntu irevela dosiye ukuntu dosiye irevela za dimension de géopolitique régionale et internationale tuzabivugaho uyu munsi rero ndagira ngo tuvuge kuri dimension de politique intérieure. Ikintu cya mbere gihita gifurapa abantu gitangaje nuko dosiye Rusesabagina mu banyarwanda baba bari mu gihugu baba bari hanze baba barwanya Kagame cyangwa abamushyigikiye etc ntabwo yakreye emotion nyinshi cyokora yakreye buzz nuva donc byarasakuje mu banyarwanda ariko bisakuza ku buryo butari émotionnel. Je m'explique. Donc, par exemple, dufate nka Kizito Mihigo dossier ye yateye emotion mu banyarwanda bamwe banarira nanjye nararize tusa nandikaho un article icyo gihe ndibuka yapfuye ku tariki 17 z'ukwa kabiri uwo munsi nahise nandika un article imvuye mu mara nyine donc émotionnel. Article ndende mu gifaransa nise ngo Kizito mon amour urabyumva sinjye nyine kwa abantu bose bagize emotion mwabonye wa mupadiri na Imana uwo munsi ni naho yashinze yashene ahita avuga ibintu biteye ubwo etc n'abantu bose bararira biracika kwa bijya au-delà ya politique ya dimension politique yuko bamwishe nyine uwitwa Idamage nawe mwarabibonye Karasira n'abo bandi banyamakuru mubona ko bitera emotion donc biba ari ibintu politique ariko bikarenga politique bitera emotion abantu bakababara kubera ukuntu babakundaga ukuntu babemeraga ukuntu bumvaga bafite akamaro ibintu nk'ibyo kwa donc ubona atari buzz politique gusa yabaye urabyumva ariko kuri Rusesabagina nta c'est pas ça donc ubona ko nta emotion byateye ngo mbese abantu bababare ahubwo ubona ko icyabaye ari buzz politique yo ku récupérer donc abantu barwanya ubutegetsi babonyemo opportunité bo bati afashe wa muntu uzwi amahangazi Hotel Rwanda kamubaye kudere nibyo abantu bavuga cyane iyo mwumvise mu biganiro n'icyo bavuga ngo ngwiriya yo ngwizamuhagamira dossier etc ngo c'est tout bikahagarira aho ngaho nta dimension émotionnelle izamo yerekana ko Rusesabagina mbese yari umuntu ukunzwe yuko kuba tumubuza agiye muri gereza ko ari une catastrophe ibyo ntago iyo dimension ntago umuntu ayisanta ndumva mwarabibonye. Ça c'est une chose très importante ikintu gikomeye cyo ngicyo donc abantu les gens s'en foutent un peu uretse nyine évidemment sa famille abana be etc et tout le monde s'en fout gusa bakumva bagikoresha icyo kintu nyine comme une arme politique political weapon
you know yeah donc uko bimeze ibi rero ni ukubera iki ni ukubera ko Rusesabagina atabashije kuba umulideri w'abanyarwanda cyangwa se w'igicumbi runaka cy'abanyarwanda d'accord ko ibyo ndabigaruka mu kanya en fait buriya Rusesabagina reka mpite mbivuga Rusesabagina urabona ni umuntu d'abord umukuru kuvuga ngo afite experience kandi ngira ngo muramuzi ko Rusesabagina abamuzi antuka abanyarwanda bamuzi ko yari exprimaga ntago ari umuntu w'ikigoryi ni umuntu ubona ko azi ubwenge d'abord yarize azi kuvuga umuntu uzi kuvuga umunyanduga nyine uzi kuvuga avuga igifaransa akavuga icyongereza akavuga n'ikinyarwanda ibyo d'ailleurs muzi ko c'est rare mu banyapolitike dufite hanzanga bavuga izo ndimi zose n'igiswahili arakizi ko yize muri Kenya Rusesabagina akaba afite experience ko ni mukuru experience ndavuga apana muri politique ariko yari afite experience mu kazi kandi ko hejuru kuko ni umuntu wakoze mu bintu by'amahoteli kandi akomeye hejuru kandi muzi ko muri ibyo bintu babaga ari abantu babona amafaranga muri buka nyine mu bantu bakora mu mahoteli mu bya tourisme by'amahoteli bakubonaga amafaranga n'abari hasi nkanswe bari we yategetse amahoteli donc voilà ni umuntu mukuru ufite ubuhanga ufite na charisme yo kuvuga donc bya giporoso bya kinyanduga etc kandi w'umukire kuko na mbere uko akora n'iriya filime nubwo yamukije kurusha ko na mbere ntabwo ari umukire w'umuntu donc umukire ibyo ni ibintu bikomeye cyane mu Rwanda mu gihugu gikenye nk'u Rwanda umuntu w'umukire ufite mbese moyen ziri hejuru ya moyenne y'abanyarwanda ufite ubushobozi buri hejuru ya moyenne y'abanyarwanda ubushobozi materiel ibyo byose Rusesabagina bafite none akongeraho ikintu gikomeye cyane yuko Rusesabagina avuka ahantu hafite amateka avuka mu gicumbi neza cya Kayibanda hari hafi donc avuka igitwe kwa voyez hariya igitarama igitwe avuka muri fief ni ukuvuga mbese indiri y'imfubyi za Kayibanda ibyo nabyo byashoboka do kumuha ingufu kuko avuka mu gicumbi kirimo donc abantu bafite conscience politique iri hejuru kandi benshi hari des élites b'imfubyi za Kayibanda imfubyi rero je vais expliquer ubwo ni parenthèse ngiye gukora burya mu Rwanda nyine nkuko njya mbivuga muzi ko u Rwanda rwashinzwe n'abari abatutsi nyine abanyijya n'abega tusa barushinga ku nkingi ya mbere ikomeye yitwa isumbanwa ry'ibicumbi urabyumva icyo gihe byari ibicumbi by'amoko donc isumbanwa ry'amoko haba nyine ubututsi natwa ariko no mu batutsi ubwabo hakaba isumbanwa ry'amoko kuko naho habamo utwoko donc birya y'amoko bitangwa na Kinyarwanda d'accord ko habagamo nyine amoko ya Kinyarwanda mu batutsi atatu cyangwa ne akomeye kurusha yandi akamabiri hari yonyine afite uburenganzira bwo gutanga umwami no gutanga umugabekazi to byari ibintu institutionnel donc iyo supremacisme mu Rwanda rwashinzwe nyine kuri iyo nkingi ya supremacisme nko njya mbivuga noneho iyi revolution muri 1959 ibaye ntiyahi umuziko nkuko njya bivuga yari revolution icyuka ntabwo ahinduye fondamental nyine za
za ntuza za fondasiyo ya Karinga kwa inkingi Karinga yarishingiyeho ngo ibihinduwe fondamentalema ntabwo byabenteresheje ku buryo niyo nkingi ya supremacisme itahindutse cyane ahubwo yahinduye isura. Nk'uko rero muri repubulika haje noneho clivage y'ibicumbi by'uturere, naho hajemo supremacisme y'uturere. Ni ukuvuga ngo ikindi najyaho nibutse ni uko ubwo ubutegetsi bwose bagiye busimbana mu Rwanda nta na rimwe bwose igihe cyose bwafatwaga ku ngufu bukiyegizerisa ku ngufu. Alors donc umwami yagiyeho ku ngufu kurasa kwica ubwami bwagiyeho gutyo kwica kurasa gushinga igihugu byo kwica ku ngufu. Revolution muri 1989 yagiyeho ku ngufu, donc repubulika yagiyeho ku ngufu, kudeta ijyaho ku ngufu, Habyarimana ajyaho ku ngufu kubera kudeta etc. Chaque fois rero kubera ko inkingi ya supremacisme itavuyeho, uwabaga ashyizeho ubutegetsi ku ngufu yabaga bushyizeho mu izina ry'igicumbi cye, aricyo kiri inyuma ye, noneho akagishyira ku butegetsi. Ariko noneho nawe agakomeza muri systeme ya supremacisme. Ni ukuvuga ngo igicumbi cyabaga kigiye ku butegetsi cyahitaga gisa n'abafashe igihugu, abadafashe ubutegetsi bafashe n'igihugu. Ni ukuvuga ngo bagahita bafata ibindi bicumbi nk'aho ari abantu batari abenegihugu buzuye, hakazamo n'ibintu byo gusuzugurana, nk'abajya nyine abakiga bari ku butegetsi ko wahuraga n'umuzamu niyo yaba ari umuzamu, wowe uri nka dogiteri cyangwa wigisha muri universite, ariko uvuka i Butare uwavuka ku Gisenyi akavuga ati uzico ndicoma, akumva ko nubwo bwose uri dogiteri nubwo si professeur, ariko kubera ko utavuga ufite ubwene donc akurusha ubwene gihugu. Yabyumva ibi ntabwo bikunze kuba handi, ku buryo ababagaro baratakaje ubutegetsi kubera ko hazamo iyo dimension yo kumva baratakaje n'ubwene gihugu, somehow bafite ubwene gihugu buciritse bwa kabiri, bahoraga bafite frustration y'ubwoba ku buryo bumvaga ari nk'imfubyi za regime yabo yavuyeho. Nk'abatutsi b'abaristokrate nyine muri ya moko navuze akomeye y'abatutsi, kuva muri 1959 bagumye umva ari imfubyi za Rudahigwa, kuko Kigeli we wenda tumushyira entre parenthèse ko ntiyabashije kurenya, ari imfubyi z'umwami. Bagahora barota umucunguzi uzaza, umwami mushya ushobora kuza, ku buryo babonye Rwigema mwuribuka nyine ukuntu byagenze mu mujyi wa Kigali. Njye mari Rwigema tutaramenya ko yapfuye nyine bakivuga ko yagize ka gafoto ke kasirikiraga, ka gafoto ke yambaye bere ko musari umusore mwiza nyine tusa, abagabo bakagenderaga no mu makariso bagahashega kure, abagore muri za sukingoruje b'abatutsi, abatutsi kwa cyane cyane nyine abo muri izo kara zo hejuru tusa kwa batutsi ngomba cyo isamfute ntacyo ibyo ngibyo bo baje kuba ambrigade nyuma kwa. Ariko abatutsi bafataga Rwigema nk'umucunguzi nk'uko Romesi bari bategereje tusa. Hari ubona iyo dimension irimo, atari kuvuga ngo gusa ngo ni umuroberi uje kurwana ubutegetsi, hari ako ka dimension messianique. Alors bari abantu bo kwa Kayibanda nabo njya mujya, donc abantu kuva Kayibanda yava kwicwa nabo ubona ari imfubyi za Kayibanda, bari abantu muri donc ya zone Gitarama, cyane cyane Gitarama nyine vraiment lone wayono wakaza Gikongoro Butare tusa, n'abantu nabo ubona ko kuva icyo gihe ntibarabona Romesi, ntibari babona umucunguzi, n'abantu n'imfubyi za Kayibanda ku buryo bamutegereje. Alors icyo nashaka kugaruka kuri Rusesabagina
kuba avuka hariya kandi yari afite ibi byose nanivuze haruguru, ubukire, experience, kuba none haza no kubona birya bya hoteli Rwanda agira gloire etc. Ibyo ndaza kubigarukaho. Ari n'umuhanga tusa, ubundi ibintu byose byamupredestinaga kuba yaba wa mucunguzi nibura w'igicumbi cyahariye. Icyo twabonye rose kwa kitangaje cyane nuko bitabaye, ntiyakurikiwe, yinjiye muri politike, ahaboneye nyine bira bya prix nyine abonye atangiye kugira gutya kugira biriya nyine yashatse gukora politike ko yumvaga justement bizagenda gutyo, ntibyakunda. Abanyarwanda muri rusange ntamukurikiye, ariko noneho ntiyabona nabo mu gicumbi cy'iwabo, ku buryo nkuko mubizi ishyaka rya Rusesabagina nk'ubu baje abanyarwanda benshi cyane ukabutse ishyaka rya Rusesabagina ryitwa ngo iki, benshi nta nubwo bazi uko ryitwa PDR. Abantu bamenye MRCD kubera ko yashinze birya bya FLN, ariko n'indi dosiye. MRCD ntabwo ryari ishyaka, nubwo Rusesabagina yariyoboye nyine umwaka wa mbere kuko byari presidence tournante ngira murabizi, byari impuzamashyaka y'amashyaka atatu, harimo rimwe rya Rusesabagina ryo rya PDR. N'ishyaka rya PDR rya Rusesabagina, uwakubaza ati uretse Rusesabagina abandi bantu barimo n'ibandi ntabwo wabamenye. No, Rusesabagina ntabwo yabashe kumobiriza kandi atabuze ubwenge, nko navuze, atabuze umutungo, atabuze na charisme, atabuze na experience. Urabyumva? Ibi rero byabaye dramatique kuri we, ndavuga sur le plan intérieur nyine ya politique intérieure y'Abanyarwanda. Bon, kubera ikirere, comment on en est arrivé là, kugira bigende gutyo ni kubera iki? Nibyo ngira ngo nyine dusesengure hano. Nyirabayazana w'iki kibazo cya Rusesabagina ni filime y'icyuka yasohoye. Niyo mpamvu mwabona kino kiganiro nakise ngo Kagame Rusesa ngo Hotel Polo. Je vais m'expliquer. Donc ni iriya filime ni tambese y'icyuka kwa. Urabyumva? Bo ndabizi. Ikibazo nkunda kuba nyine icyuka, nkavuga ngo revolution yabaye icyuka, ndetse no kuba ko RBB nyine byari icyuka kugeza ubwo batangiye kuvuga ibintu seriye nyine bya genocide Hutu, buriya wenda bazavuga n'ibindi serious, batangiye kuba seriye, akumvuga ko bamaze umwaka n'igice nyine RBB ari icyuka, n'ibindi FDI nkavuga ko ari icyuka tuza. Navuze ko les accords d'Arusha byari icyuka. Abantu bashobora kuba bati Sylvestre ku kintu byose ukarera tipe nakirase ibintu byose kabyita icyuka by'Abanyarwanda ngo kabyita icyuka kwa. Buriya c'est simple, buriya niba twarageze aho tugeze d'abord ruriya rwobo twicukuriye tukarugwamo muri 1994, ruguhera muri 1994 kwa biriya bintu byabaye bigakomeza no muri Kongo, bigakomeza mbese n'ubu ngubu nyine tukaba tukiri muri kawo. Ubwo bwose Kagame n'abantu bakeya bari be bake bo nyine biri gucamo, ibyo barimo biri gucamo, ubona ko bagenda bakemera succès kuri succès. Ibyo nzana bigarukaho za succès nyine tusa.
ariko ibyo ni ibyabo nyine biri hejuru yongeye ariko abanyarwanda muri rusange turi muri kawo ni ibintu kawotike ntitubona ibyo uko bizagenda niba rero turi muri ayo ariko bimeze nta kindi gisobanuro kindi ni uko ibyo twakoze byose mbere byari icyuka twabikoze nabi byari icyuka revolisiyo ubutegetsi bwa repubulika iby'impunzi gestion ikibazo cy'impunzi gestion ikibazo by'ibicumbi negociation za Arusha ibiki byose nibi turimo hano hanze mu myaka 27 ibyo byara bibi bya FDL n'ibiki byose byararisi tusa bishwanyuka bikagera nuko biba ari icyuka s'il vous plaît biba ari icyuka abyumva biba ari icyuka uriya igihe cyose tuzanga kwireba muri miruwari ngo twirebe cyangwa se twakwireba miruwari tukayimena izi ntabwo bizakunda abyumva ngewe par exemple nshobora kubaha akantu k'akaburage ntabwo ari blog ariko byarabaye twiga muri university Butare kera nkiri muto hari umukobwa waje kwiga muri famiye z'abategetsi icyo gihe ariko donc umukobwa wo mu bakire tuza ariko yasaga uko yasaga kwa noneho bamuha icyumba ibyumba byagamo miruwari donc indorerwamo hejuru y'ahandi bakarabira lavabo yagera nyine bwa mbere yirebye gutya pafu icyakira bagahita kimena ya miruwari kwa urabyumva akakimena nyuma bakazagihindura ndiki bagihindura none akongera kire akakimena avuga nyine yavuga ko ngo za miruwari zimugira mubi urabyumva zimugira mubi ati bino birongera kapafu abantu nyine babiza kumenyekana ko umukobwa wabanaga mu cyumba niwe wagiye bivuga tusa noneho abantu bakaryana inzara batakose buriya bya bintu by'abanyarwanda by'ubugome kugeza ubwo agize Imana abonye umuntu umukunda wemera gufata risike yo kumubwiza ukuri aramwegera nyine amuga ati buriya amfite ntabwo ari ziriya miruwari zikugira mubi urabyumva kuva icyo gihe nyine za miruwari ziratangira gusugira no gusagamba izongera kumeneka ariko donc natwe abanyarwanda societe nyarwanda igihe tuzajya tumena miruwari ngo nizo zitugira babi cyangwa ni Silvestre ngo tugize icyuka ngo twebwe tora abantu budukasi buduhangangiye ni handi tuzagomba twiyafonse mu bintu bya njyewe nimumfate nk'uwo mushuti w'uwo mukobwa wagiye akamureba akamubwiza ukuri duka yaramukundaga cyane kurusha ababimuhishaga inyuma y'ibitugu bye bakagena bati uriya ntabona tusa urabyumva mufate gutyo filime rero kangaruka rero iyi filime rero donc en fait le drame Rusesabagina ni filime y'icyuka yabaye muti byagenze gute iyi filime y'icyuka iyi filime yiswe Hotel Rwanda ngira murayizi ari yatumye Rusesabagina amenyekana cyane voilà ngiti cyuka ku banyarwanda kubera impamvu ngiye kubabwira afite iyi filime muziko icyo yatretaga genocide kuri sujet majeur ikomeye cyane y'ubwicanyi bwawe hagati y'abanyarwanda donc genocide yakorewe abatutsi kandi bizwi ko yakozwe n'abantu bitwa abahutu n'est-ce pas voilà nicyo filime yatretaga urabyumva ni ukuvuga ngo ari abatutsi ari abahutu bari
bayirangamiye iyo filime kuko niyo filime ya mbere mbese filime nini kwa tw'ududocumentary hano hirya ariko niyo filime vraiment izwi kwa sur le génocide des Tutsi izwi n'isi yose. Donc abantu bumvaga nyine bati yagiye gusohoka filime abantu bayirangamiyeho ati turekiza soka. Cyasohotsemo n'iki rero ibyasohotsemo byababaje abatutsi bibabaza n'abahutu. Murabyumva? Duhere ku batutsi. Iyi filime nayo nibutse ko icyo ngira ngo nibutse d'abord nuko iyi filime yabaye commandité par Paul Kagame niwe wayishatse. Abyumva bien sûr Rusesabagina nawe aremera ko icyo gihe ntajyaho nibutse nuko Rusesabagina icyo gihe yari bizu nyine na regime jenoside kirangira yasovye abatutsi muri Mikoline muziko Rusesabagina nyine yari proche nyine wa regime nshya ndetse yano Rusesabagina yagiye no mu manza zo gushinja abajenosideri biki guparticipa tunga gatoki tusa no ndetse muri 2003 nubwo bwose Rusesabagina yaje kwestara mu Birigi sinuko impamvu yaje kwestara mu Birigi ariko 2003 ari mu bantu nkuko byavuzwe nyine n'abatemwe b'inshuti ze tusa barya ba Dr Nyiramirimo tusa yari mu bantu bafinanshije campagne présidentielle ya Paul Kagame yamamaza bwa mbere nyine ngo ajya Kigali yatanga n'amafaranga tusa. Donc kugeza aho Rusesabagina iyi filime we na Kagame donc bari ni dossier ya bon. Alors filime ukuntu byarakaje abatutsi muri rusange nuko ikintu abatutsi bari bategereje iyo filime ukuntu bari bategereje bimagine bumvaga ari izaba ari un grand document un document ikomeye yerekana la réalité du génocide yababayeho igasigara muri archive nyine ku buryo uzajya uvuti mwana wanjye uzajya kureba ya filime uzamenya ibyatubayeho umuzukuru akaza kwati uzareba filime uzamenya ibyatubayeho n'umuzukuru ukabuziko etc. Donc cyane ko muri za genocide zose zabaye kugeza ubu zabaye documenté nyine zizwi iriya genocide niyo ya mbere yabaye sous spotlight no kuvuga ngo mbese nk'uku ndimo iyi kamera ikumfirima kwa yabaye za kamera z'ifilima z'isi yose za audio donc niyo filime ya mbere le plus documenté niyo genocide ya mbere yabaye documenté abondamment kurusha izindi zose. Donc za document zari zibuze noneho abatutsi bagiye kubona bona hasohotse ikintu kimeze nka théâtre ikintu kiri joué kiri surjoué nuvuga ngo bikinnye ariko cyane n'ubundi bien sûr filime abantu bazi ko ari filime kwa ariko biterwa na sujet filime traite donc un film traite ikintu nka kiriya kandi za document zihari ubundi abantu bayatandaga yuko iba plus document que fiction sinira mu byo ikaba document kurusha kuri fiction cyangwa agomba kuba mu dimension fiction ko ni filime nyine tusa ikinwe ariko urabyumva. Donc isohotse nanjye ubwanjye mbabwire franchement njyewe isohoka bwa mbere narayirebye nanjye nagize impression de malaise iyo malaise narayigize kabisa kuko
jenoside y'abatutsi yankoze nanjye ahantu nubwo uretse ko n'imvange y'umutu n'umututsi ariko njyewe niyo naba ndi umutu gusa wuzuye ariko njye ndi humaniste vraiment donc naravuze c'est pas possible nyireba rimwe sinongeye kuyireba ikintu kameze nk'iseseme ibyo muzarebe mu minsi yashize kuko radiyo urumuri hari igihe mbireba hari igihe nako nkunda no kujya kuko ni radiyo nemera niba hashize imyaka ibiri cyangwa itatu umunyamakuru uzwi kuri radiyo urumuri witwa Simpunga Aloyizi nawe yigeze kuvuga ibintu nk'ibyo birantangaza avuga ko iyo filime yamudesabye nyine navuga ibintu bijya gusa nk'ibi mvuga ko ari icyo byamuteye iseseme nawe ko yarebye rimwe akabashuke abatutsi babashuke babadegute noneho ariko kubera ko yari dosiye nyine ya perezida watsinze nyine izo nterahamwe wahagaritse jenoside n'ikibabona ari abirimo muzi ko filime isohoka Paul Kagame yaje muri premiere yayo yabereye muri Serena kugira ngo ayihe yerekane ko washyikiye filime kwa hajemo na wa acteur hollywoodien wayikinnye tusa baraho mese bizu tusa no abatutsi bati ubwo ari dosiye ya perezida wacu buriya yarimo baravuga ati ok ntibasakuza ariko bati ngaho nibye twebwe turumiwe ariko sava ngomba kwerekana ko tubishyikiye tuza ibi mbabwira ariko ntabwo nabyo donc ngewe n'ibintu abatutsi bose bambye ko badesupara iriya filime kandi mu Rwanda muzi ko nahabaye nabo twabayanoze bafite iya filime ni umukino jenoside si umukino donc filime iba iteye ikibazo mu batutsi mu bahutu rero byo byabaye gahomamunwa kurushaho pourquoi kubera ko nyimuze kuze abahutu baregwa globalement yuko nyine bakoze jenoside y'abatutsi hari abantu abahutu muri rusange bari kubera angle iriya filime yafashe ko ni filime kuri jenoside y'abatutsi ariko ifite angle special ni nayo mpamvu iriya filime yagize succès planétaire yabaye isi yose yayakiriye kubera ko iriya filime ibyo suje yatretaga c'était filime yakoraga echo ku byo bazi byabaye kuri jenoside y'abayahudi ibyo ni bihe ni filime kuri jenoside y'abatutsi ariko itreta l'angle irya angle bita la justesse ni iki la justesse citoyenne, la justesse humaine. En fait, muri jenoside y'abayahudi habayeho un phénomène bise phénomène des justes. Abyumva les justes bari musko jenoside y'abayahudi yabaye abayahudi bo mu Budage baricwa ariko so byabaye gusabira mu Faransa bakabadeporta bakabajyana mu Budage kubicira muri za camps de concentration cyangwa se bakabamaltraiter ngo mu Faransa mu Bubiligi muri Hollande mu Burayi hose ahari abayahudi barasupfuye nyine jenoside kwa rero les justes n'abantu biswe gutyo n'abantu bahere n'abantu bo mu bihugu byose batari abayahudi ariko
bagafata risike, harimo no gufata risike zo gupfa, bamwe baranapfuye, zo kurwana ku bayahudi, kubahisha, kubarwanaho, etc. Niba cyangwa umuyahudi bamwishe cyangwa bamujyanye agahisha nk'abana be cyangwa bagahisha nk'ibintu byabo kugira ngo wenda niba barabadeporose wenda bati agize Imana ntazapfa akagaruka azasanga ibintu bye batarabisahuye akabihisha akazabimuha nyuma yaraje tusa. Les justes. Noneho jenoside irangiye, l'agence juive mondiale, donc l'agence donc une organisation y'abayahudi ku isi hose yitwa gutyo, na nyuma Etat d'Israël imaze kubaho, abo bajiste bahabwa agaciro gakomeye cyane, bashyirwa ku ntebe y'icyubahiro, bashyirwa kuri pedestal, bakabaselebra. Urabyumva? Les justes. None ubu niko bikimeze, nyuma y'imyaka 70 jenoside y'abayahudi, les justes baracyabaselebra. Iriya filime rero Angela yari yafashe niyo ngiyo yo kwerekana umuntu w'umuhutu wakijije, wafashe risike agakiza abatutsi 1300 muri jenoside y'abatutsi, bikora eko kuri ibyo. Niyo mpamvu mbese ari filime yafurabye abantu cyane ku isi hose. Bon, urumva rero c'est un film nyine sur les justes rwandais. Niko twavuga kuba juste b'abanyarwanda, niko abantu bari bayiteze abahutu. Bafite nibura bazabona ko abahutu bose atabajenoside, ko hari abahutu bakije abatutsi nyine, cyane cyane ko c'est une réalité, niko byagenze. Abahutu mu gihugu cyose habonetsemo benshi cyane baba bajiste nyabagaca abatutsi bakagira bate bakabarwana. Ndumva ibyo bizwi kuko abatutsi benshi mubona bakiriho barescapé nuko hari abahutu nyine babaye bajiste. Agahumura rero kabaye nuko iyo urebye iriya filime uyirangiza ufite impression yuko mu Rwanda habayeho umujiste umwe gusa, ari we Paul Rusesabagina. Lo filime ntabwo iserebura abandi bajiste b'abahutu mu gihugu. Non, dico c'est grave quoi. Filime évidemment inongeraho ukuntu ubona iridikiriza nyine zirya ngabo za kwa Habyarimana. Iyo urebye iriya filime ubona ko ziriya ngabo zo kwa Habyarimana non seulement zari abajenosideri, ariko zari n'ingabo z'abashenzi b'abasinzi b'ikiba kandi manipulable. Même le général Bizimungu ntabwo ari uko akomoka ibyumba, ariko s'il vous plaît yari umuntu quand même vraiment. D'abord muzi ko ariho yari bakimunoma, hari ubundi yari umuntu w'umusirikare de carrière wiberaga ruguru yo kuri terre muri za Ruhengeri n'iki byose. Hari umuntu wari ufite akantu ka reputation, ariko muzabe ukuntu nyine rero film imuterana dans la boîte, etc. Urugero nari ntanze tusa. Noneho abahutu nyine babashoke nabo bati ni filime sinemera ko sinzi ko ari umunyarwanda umuto w'umututsi uretse wenda nyine Kagame n'abantu be tusa. Warebye iriya filime inshuro zirenze imwe, urabyumva? Filime bayicuka gutyo ku banyarwanda barumirwa, ariko iriya filime bayicuka nyine ku banyarwanda bakabashoke. Hari ibintu kamwe mu byavuyemo, donc hari ibintu byavuyemo. Iriya filime
yagiriye akamaro abantu nibura nka batatu. Yagiriye akamaro Paul Kagame, igira akamaro Paul Rusesabagina, donc Hotel Paul, igira akamaro na abantu b'abanyamahanga biyempuritse muri byo, kuko kugira ngo iriya filime ikorwe ndumva bizwi, kugira ngo filime igire isoke, igire succès muri box office hollywoodien, ikinwe na acteur nkuriya, bashyiramo budget ingana kuriya, nuko habaye lobbying ikomeye ya za milieu international. Bon, alors Paul Kagame ikiyungutsemo, Paul Kagame ni na mpamvu yakomandise le film, hari ikintu yari akeneye. N'ubwo bwose Kagame na regime yari amaze gushyiraho, yari ifite ishyigikiwe na za lobby zikomeye international, arizo zini Syria ntambara zikamushyigikira zikamugeza ku butegetsi, zikamugeza muri Congo tusa. Za lobby n'ibihugu nka les États-Unis d'Amérique, Israel, UK, Ubudage, Ababiligi tusa. Ariko hari ikintu yari akeneye, kubera ko iyo ngoma ye, nkuko yabigiriwemo inama nyine nabo bantu be, ingoma ye bashatse ko inkingi yayo ya mbere, le mythe fondateur ya regime ye, iba iriya jenoside y'Abatutsi. Hari hakenewe rero yuko hirya y'abo bantu za lobby n'abategeka tusa, la légitimité ya regime ishingiye kuri jenoside y'Abatutsi yinstalla muri opinion internationale. Opinion ni ukuvuga rubanda, abaturage bo ku isi. Harakenewe ikintu foro iriya filime kandi yabigezeho, kuko yerekanye filime isi yose yarebye, ibataduye mu ndimi zose zo ku isi no mu Gishinwa tusa. Noneho yerekana ku buryo Abatutsi ari un peuple victime mu Rwanda, kandi ko Abahutu ari un peuple génocidaire, yuko regime y'Imputu nyine yabaye catastrophique. Noneho installa muri imaginaire collectif ya communauté internationale yuko installa la légitimité des régimes Tutsi mu Rwanda, na légitimité y'abalideri b'Abatutsi bahagaritse iyo jenoside. Ku mutwe wabo akaba ari Paul Kagame. Urabyumva? Donc Paul Kagame yakozemo business iteye ubwoba, business politique iteye ubwoba, et de diplomatie internationale. Donc iyo filime itimu place ariya hejuru, tak ariya hejuru muri imaginaire collectif de la communauté internationale, iplace Kagame tak là-bas. Urabyumva? Rusesabagina nawe hari byamubayeho, iriya filime byamugiye. Rusesabagina ya filime yamuhaye notoriété, donc yatumye amenyekana, asohoka mu mwijima, aramenyekana, agira la gloire. Yambitswe umudari na perezida wa États-Unis, abona n'indi midari Sakharov, niba ari Sakharov, ibintu byinshi muzi ibyo yabonye, agatumirwa ahantu hose, agatanga amakonferanse tusa, umuntu w'umujuste. Noneho muri communauté juive mondiale, Rusesabagina agiramo notoriété, kandi la communauté juive mondiale nyine muzi ukimeze nyine. Noneho Rusesabagina iriya filime inamuha nyine, yongera umutungo we,
cyane iyo multiplier mbese aranakira kwa kuko yabonye amafaranga kubera ko iyo filime yabaye un succès du box office planétaire ngira ngo murabizi iyo filime yabonye na za Oscar niba ari 5 niba ari zingahe voilà none ubwo Rusesabagina nawe tak imushyize hariya asanzeho Kagame tak bagiye hariya noneho rero izi lobby zabikoze même Hollywood n'iki ababigi les producteurs les réalisateurs n'ibiki abose nyine batuna muri ibi bya Hollywood nabo baganye donc iyo filime nkurya mu acteur wayikinye uziko niyo yamuranshije en fait urya mwaka yarasanzwe azwi ariko yabaye yari explosion yabonye na Oscar ni Oscar ya mbere yarabonye bon babonamo amafaranga nyine mbese voilà quoi alors ubwo urumva rero aho rero nyine byaje aho ukuntu rero comment on en est arrivé là le drame ya Rusesabagina en fait Rusesabagina rero tuvye hariya hejuru we na Kagame hano hasi abanyarwanda batabyitayeho bati ni ibya Rusesa na Kagame kuva bameze gutya kandi bose bombi bafite support ya communauté internationale n'izi za lobby z'abayahudi n'iki byose bombi bafite iyo gloire nta kindi cyari gisigaye byarasigaye ko bagongana bakagongana abanyarwanda batari part of ahubwo l'arbitre refre wenda usifra ari la communauté internationale urabyumva kuko niyo iri donc niyo arbitre yabo niyo yabashyize hariya nayo isifra imigongano yabo ngira ngo murabibona kwa voilà ubwo rero nurumva onanela nuko nyine ubwo ubutaha tuzasesengura nyine tuzareba justement iyi confrontation yabo avec arbitre communauté internationale uko byagenze uko bihagaze kuntu byexprima abanyarwanda bari hariya bameze batya nyine bitatureba ko nibyo byavuyemo nyine ukuntu yafashwe ukuntu yafunzwe ukuntu arimo aburana tunarebe perspective z'uko bizarangira murakabaho rero muraharyana mbabwiye ngo muraharyana ko ikiganiro gikoze nimugoroba nyine ubu ni hafi saa 4 z'ijoro ubwo nawe utaha